umuntu w'umupasiteri kuba yahagararaga mu bantu bangana gutya babwiriza none bakaba bamufashe ari gusambana ntabwo ari byiza pe ntabwo ari n'umuco. Aba baturage bavuga ko uyu mupasiteri yageze muri uru rugo mu gitondo ubwo umugabo w'uyu mudamu yaragiye mu kazi asanzwe akura ka buri munsi, gusa ngo uyu mudamu yaje guhamagara uyu mupasiteri basanzwe basengana ahazwi nka kuri ADPR yo ku Ruyenzi ngo aze amusengere kuko yabonye umugabo. Akihagera ngo kimara kwikuramo imyenda, umugabo w'uyu mudamu nawe azana n'izindi nsoresore basanzwe bakorana bamufatira ku buriri bw'uyu mugabo. Ibyabyaye imvururu ngo uyu mupasiteri batangira kumunigagura ari nako bamwaka ibyo afite nk'uko abo baturage babitangaza. Muhamagaye akamubwira ko ngo aba mu kigwene bwatega moto arahamusanga ariko urumva umukobwa nawe yari afite undi musore bari bari kumwe, uwo ngo yinjiye amaze kwinjira undi musore nawe araza ati nkagusanga ku mugore wanjye, ubwo urumva bamucuje ibyo yari afite byose arabihasiga kubitanya soka agenda ariko mu byukuri ntaga ari umuco mwiza. Umuntu w'umupasiteri kuba yahagararaga mu bantu bangana gutya babwiriza none bakaba bamufashe ari gusambana ntabwo ari byiza pe ntabwo ari n'umuco. Ubwo se nyine ababwiriza bafashwa gute? Uwo mukobwa yamuhamagaye ngo arinjire, amaze kwinjira nimba rero basanze bari gukora ibyabo ngo hinjira n'undi musore wundi. Uwo musore rero nuko aza amubwira ngo ngufatiye ku mugore wanjye mbere barabana ariko ubu nagiye kinini bamaranye bamaranye nk'icyumweru. Njyewe nagiye gusengerayo ariko asanzwe ari umwadeperi ubundi we ariko asanzwe afite urusengero nawe asengesherezamo ku wa gatatu no ku wa gatandatu. Sengiyumva Filimoni umuyobozi w'isibo ryatwongere umusaruro nawe asobanura uburyo kibamenye iby'iki kibazo ndetse akanavuga ko ari nawe wamufatiye moto nyuma yo kumwambura ibye byose. We yagezemo yahamagawe n'uwo mugore ngo barasenganaga, none avuga ngo naze amusengere amufashe ngo kuko yabonye umugabo injira barinjirana mu nzu barangije yari yapanze abantu ku ruhande, noneho baza baturutse mu micanga nibwo bamuteraga mu nzu bahita bamutangira kumuniga bamubwira ngo aratanga 100,000 bahise bakinga bamukingiranamo agumamo mu kimbo cyo gusenga barapfuye baramwambura amafaranga na za telefone abaha 15,000 yari afite. Uko byagenze noneho umuntu ndamuherekeje bari batangira kubakubita kandi hano n'ubuyobozi ndabagwa ntimumumpenge mwijyane gutegera moto hari hakurya ubu bari ku Ruyenzi. Ubwo BTN TV yageragezaga kuvugisha uyu mudamu wakomanze ku muryango batuyeho gusaba ngo kudukingurira, gusa mu gihe kirenga amasaha abiri twaje guhamagarwa n'uyu mudamu bivugwa ko ariwe wasambanaga n'uyu mupasiteri. Avuga ko ngo ibi ngibi yabikoze bitewe n'uko uyu mupasiteri mu gihe gishize nawe ngo yaje kumuhemukira akamuhanurira ko afite ibibazo mu bijyanye n'imyanya y'ibanga bityo atazabona umugabo, ariko bikarangira uyu mupasiteri amusambanyije. Ariyo mpamvu yatumye uyu mudamu ngo ahamagara uyu mupasiteri kugira ngo nawe amwishyure ibyo yamukoreye, ndetse anababazwa n'uko ngo telefone ye bataje kuyijyana kuko ubuyobozi bwaje gutabara. Amamagaye mpita nibuka ibyo yankoreye mpita ngira umujinya nenge se tugamije kumushyira ku karubanda no kumwamburira telefone. Oya twagumye mu nzu nyitwa nigisa umugabo umugore w'ura mugabo noneho bari bari kumusaba amafaranga avuga ngo nta kazi afite ngo asinga aryaye yakuye mwabasengera nyine byagumye gusakuza abapanga be bahamagara abadaso abadaso baje nyine bahitavuga ngo ni indaya bamurokora gutya baragiye telefone baramusubiza n'irangamuntu. Nuko byagenze nyine nagira ngo ngiye musebye mushyire ku karubanda nta n'ikindi, gusa nyine n'inyungu y'iyo fone nari nyigambiriye ariko niyo bitakunze ntacyo bintwaye nawe yasebye yagiye kumugaragara. Umva bari banamufoteye ngo baze kumushyira hanze kuri telefone, gusa nyine natwe twahombye ariko wenda n'Imana ageraga ngo imushyire ahagaragara. Abantu nka bariya bagomba gukizwa bakareka kujya bajya by'abantu babatwabo banabafata banabahohotera. Nkurunziza Jean de Dieu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rugarika avuga ko iby'iki kibazo kuko nawe yakimenye, gusa asaba uyu mupasiteri we avuga ko ariwe wahohotewe kuba yajya gutanga ikirego, ndetse yihanangiriza bamwe mu baturage bashakira amafaranga mu buryo nk'ubu.
ihagara kansa naho yatezwe umutego ni mukuru bageze imyaka y'ukwezi niba yumva yahohotewe yemerewe kuba yakwegera inzego zishinzwe agatanga ikirego akarega uwamucutse hanyuma akagaragaza ibimenyetso kuko akaba yamurenganura ishingiye ku by'amategeko ateganya hanyuma rero uwo mugore ni ugukora ubukangurambaga kubera yuko ni ukwigisha abaturage kugira ngo bagire umuco mwiza kuko ni umugore ntiyasezeranye naho ngo naho amaze iminsi naho agenda gutyo numva ari ikintu cyo kwigisha sosiyete muri rusange abaturage bacu bakamenya indangagaciro bagomba kugenderaho bakareka kujya mu bintu byo kwishora mu bwambuzi kubera yuko bihabwa n'amategeko. BTN TV yifuje kuvugisha uyu mupasiteri gusa ntitwabasha kubona nomero ye ku murongo. Gusa bamwe mu baturage basaba bamwe mu bapasiteri bafite ingeso zitari nziza kuzajya bitwararika kuko nibikomeza gutya ngo Imana izajya ikomeza nabo kugenda ibashyira hanze. Nje ndi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Haba abana bakunze kujya kuvomayo, haba hari ibihuru byinshi kandi ibyo bihuru biramo inzoka zino zikurura inda, haba hari agasozi kuzamukayo. Aba ni bamwe baturiye mu kagari ka Gakoni mu murenge wa Kiramurizo mu karere ka Gatsibo bagaragaza imbogamizi ko batagira amazi meza yo ku mavomo rusange cyangwa ayoborwa mu ngo zabo, bakaba bavoma amazi yo mu kiyaga cya Muhazi ngo bikaba bibagiraho ingaruka mbi ku buzima bwabo nk'uko bisobanura. Nayanga dukoresha gusa kuko ndi mazi yarahari ku mihanda ntago agikora neza. Hari abadafite ubushobozi bwo kuyateka kubera ikibazo cy'inkwi, bayanyweraho ngaho abandi baratusukura. Amazi ni amazi y'ikiyaga cya Muhazi. Ubu rero abashoboye kuyasukura barasukura, ariko iyo urebye muri rusange abadashobora kuyasukura ni bo benshi. Kandi kuba bayanywa ameze gutyo bigaragara yuko abamo inzoka. Izo nzoka rero bigatuma zituma abana, abantu bakuru batamererwa neza mu mibereho yabo. Amazi ubundi amazi ni mabi cyane nk'uko tuba tuyakoresha kuko twegereye, akenshi dukoresha kuyateka. Tukateka akazamo ibintu by'ibikara, ubwo nyine ukayashyira ahantu heza agacayuka neza agahora tukabona kuyanywa. Ariko akenshi ni mabi cyane, aba ari bisayo, ibyapfiriyemo, ibyagize gute, ariko tugapfa kuyanywa. Abadashoboye nko rero dukwiye tuba twarabuze two kuyateka, nuko ariko uko biri aho kuyabura twapfa kuyanywa. Ntago ibi nyine bashyira hagati hano muri za muzarwori, ntago amazi yakunze kuza. Twiriwe nk'abakecuru wa mugani ubu ngubu tuba twishakira amazi meza, urumva. Naho ubundi rero amazi mabi rwose burya batera indwara cyane, inzoka nyinshi. Iki twiriwe nk'abakecuru wa mugani ubu ngubu tuba twishakira amazi meza, urumva. Naho ubundi rero amazi mabi rwose burya batera indwara cyane, inzoka nyinshi. Iki bakomeza bagaragaza ko indwara zituruka ku mwanda ziri mu zibibasira bitewe n'amazi y'ikiyaga. Ingaruka ni ukurwara nyine indwara nyine z'umwanda bitewe n'ibi bintu bimanukamo. Ugasanga nyine umuntu arahorana izo nzoka najya nyine ubuzima bwiza nayangaya dukoresha kuko nayangaya baduhaye ntago nta na rimwe nigeze nyabona se kuko yafungurwa nyine tukabona amazi, nubwo twajya tuyagura ariko tukabona amazi yo gukoresha meza. Urabona nyine ino miferege mu muhanda, amazi y'imvura uko aje yose aragenda, urumva imyanda iri biri ku gasozi yose iragenda ikaruhukira nyine muri Muhazi. Bakajya kuyavoma izindi mbogamizi zayo. Haba abana bakunze kujya kuvomayo, haba hari ibihuru byinshi kandi ibyo bihuru biramo inzoka zino zikurura inda, haba hari agasozi kuzamukayo atari meza bitera inzoka. Ikindi ni ukuba bayavoma baturuka kure, bayavana kure. Icyifuzo cyabo basaba abayobozi bw'akarere ka Gatsibo ko bwabegereza amazi meza. None rero nkuba dushyira wena nka kare ku mihanda tukayavoma za rubine, Imana bidufashishe amazi ku mihanda rwose tukavoma, ubundi samake zikibera mu mazi yayo n'ibindi bikoko biba birimo. Icyifuzo cyacu ni uko mwadukorera ubuvugizi tukabona amazi meza kandi atwegereye.
Kuri iki cyifuzo ku murongo wa telefone twavuganye na Mukamana Marceline umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yemeza iby'iki kibazo ariko asobanura ko hari umushinga mugari uriho uzakemura ibura ry'amazi meza. Ya kibazo cya gakoni kreative ariko ko gakoni gusa nakira mu ruzi muri rusange murenge wose na kiziguro hari umujyi bafite amazi ariko adahagije dufite umushinga mugari ni uko nubwo ariko numva wisayitiye nabaza neza umushinga mugari uzatanga amazi muri iyo mirenge nayivubwiye rwose iri vuba ndibaza ko inyigo zarakozwe uzatangirana n'ingengo y'imari y'umwaka tugiye kwinjiramo no gukwirakwiza amazi bafatiye kuri muhazi umurenge wari mugari uzabukurura amazi y'abana kuri muhazi usaga ingabo abaturage nakubwiye umurenge wazakira mu ruzi ndetse na kiziguro. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije akomeza asaba abaturage kuba bihanganye mu gihe umushinga wahawe iyo mirimo igiye gushyirwa mu bikorwa bagakomeza kuba bakoresha uburyo bwo kuyasukura. Janvier Kamanzi, BTN TV, mu Burasirazuba bw'u Rwanda.